Kimanuka Official. Cosmas Massage House Limited. Kurera hanu ku gisimenti wageze ku gisimenti ukamanuka hari umuhanda w'amabuye ni umanuka usa nkujya kuba dive uhitubona icyapa cya Cosmas Massage House Limited. Uhitubona icyapa kijyanditseho kigaragaza ibyo dukora. Karibu muri Cosmas Massage House Limited. Tubafite intebe kabo hariwe zigezweho mu gukora massage. Zikora massage neza kandi mu gihe gitoya. Ku bantu bakora mu mabiro, abantu bakuze n'abarwaye imigongo n'abandi bakora akazi gatuma batabona umwanya wo gukora siporo. Izo ntebe zibakorera massage umubiri wose uhereye ku birenge ukageza ku mutwe. Ni mutugane, ubuzima bwanyu ni inshingano zacu. Ushaka kubookinga 079 39 0 15 37. Ukeneye ibikoresho by'amashanyarazi? Gana Pierre Celestin Sabyumva. Ukeneye gukora installation ku maetage, ukeneye gukora installation ku makadastre, cyangwa se ukeneye gukorerwa installation mu nganda ndetse n'ahandi? Gana Pierre Celestin Sabyumva. Ukeneye insinga z'amashanyarazi yaba zikurura umuriro zivuvanya mu ntera ndende ibirometro byose wakifuza? Gana Pierre Celestin Sabyumva. Niba ufite ibitaramo cyangwa ufite ibindi birori ushobora gukenera projecteur zagufasha, Gana Pierre Celestin Sabyumva. Ushobora kumpamagara kuri 0782 44 25 9. 0782 44 25 9. Pierre Celestin Sabyumva. Ntahandi wamusanga usibye hariya mu gakiriro ka Gisozi. Aho ngaho neza neza rwose ukihagera ushobora kumpamagara kuri telefone zawe hanyuma mukavugana ku biciro byo hasi cyane na Pierre Celestin Sabyumva. Menyereza umwana inzira kwiye kunyuramo azarinda saza atarayiba. Uberi imana utarebye kuri mugenzi wawe ntiwakuzanye kandi sinawuzaguhemba nuko rero tubyize tubinyora. Yeah.
Ya masih, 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 ya
Cosmas Massage House Limited. Kwera hanu ku gisimenti wageze ku gisimenti ukamanuka hari umuhanda w'amabuye ni umanuka usa nkujya kuba dive uhitubona icyapa cya Cosmas Massage House Limited. Uhitubona icyapa kijyanditseho kigaragaza ibyo dukora. Kari muri Cosmas Massage House Limited. Tubafite intebe kabo hariwe zigezweho mu gukora massage. Zikora massage neza kandi mu gihe gitoya. Ku bantu bakora mu mabiro, abantu bakuze n'abarwaye imigongo n'abandi bakora akazi gatuma batabona umwanya wo gukora siporo. Izo ntebe zibakorera massage umubiri wose uhereye ku birenge ukageza ku mutwe. Ni mutugane, ubuzima bwanyu ni inshingano zacu. Ushaka kubookinga 07 39 0 15 37.
Tu dirai
nawe ntabariho hanyuma ayo namateka ndagira ngo nihute mvuge kuri iri jambo kuko nazanyije muri vuga ngo ibihamya urabikeneye kugira ngo uze kuba umuntu ushitse urugendo uri mu rwizeye yego amen eka nkubwire mperutse kubona abarokore bafite indirimbo na bibiliya bavuye mu materaniro aciye ku gisheke aracyataka hanyuma mbona umusirikare aciyeho yubaha imbunda afite yubahane uniform mbona we ntakiri ndabaza ngo ariko se ubuwe ntiyarashonje ndamwejyana baza nari kafani kuki utarira isambusa ku muhanda wambaye uniform arambira ngo reba hano urebe uwampaye igisirikare yaranyandikiye ngo ntikizasuzugurike kandi uwampaye uyu murimo yarambwiye ngo sinzigere ntesha agaciro uyu mwenda kandi nzubahe n'uwo ndiwe nzarinda izina nitwa nzarindi uwangira icyizere arambwira ngo kandi uwamamagaye akama uyu murimo yarambwiye ngo nzihangane mu gihe ndi muri ako kazi nziyubahe nubahe n'akazi nkora hanyuma
kubona barokore bafite indirimbo na bibiliya igishete kwatu kwatu chapati ubunyoga ibiraha iminete sana nirihe kandi bibiliya iri mu kwaha ariko twagera ku rusengero turabasirikare bec ayuha bahe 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 ko tuba tubaye zahanduye bahe kumusirikare yiyubaha hakubaha umwenda zonyine kwitwa umukristo wakabaye ubigendera abantu bakabikubahira uzi gutambuka uri umukristo basifura ugakebuka ariko se uri ihene bagaruye uri umunyonzi barimo baraguhamagara Cosmas Massage House Limited. Kwera hanu ku gisimenti wageze ku gisimenti kamanuka hari umuhanda w'amabuye ni umanuka usa nkujya kuba dive uhita ubona icyapa cya Cosmas Massage House Limited. Uhita ubona icyapa kijyanditseho kigaragaza ibyo dukora. Karibu muri Cosmas Massage House Limited. Tubafite intebe kabo hariwe zigezweho mu gukora massage. Zikora massage neza kandi mu gihe gitoya. Ku bantu bakora mu mabiro, abantu bakuze n'abarwaye imigongo n'abandi bakora akazi gatuma batabona umwanya wo
gukora siporo. Izo ntebe zibakorera massage umubiri wose uhereye ku birenge ukageza ku mutwe. Ni mutugane, ubuzima bwanyu ni inshingano zacu. Ushaka kubukinga 0739 015 37. Ukeneye ibikoresho by'amashanyarazi? Gana Pierre Celestin Sabiyumva. Ukeneye gukora installation ku maetage, ukeneye gukora installation ku makadastre, cyangwa se ukeneye gukorerwa installation mu nganda ndetse n'ahandi? Gana Pierre Celestin Sabiyumva. Ukeneye insinga z'amashanyarazi yaba zikurura umuriro ziwuvanya mu ntera ndende ibirometro byose wakifuza? Gana Pierre Celestin Sabiyumva. Niba ufite ibitaramo cyangwa ufite ibindi birori ushobora gukenera projecteur zagufasha, gana Pierre Celestin Sabiyumva. Ushobora kumpamagara kuri 0782 54 24 25 9. 0782 54 24 25 9. Pierre Celestin Sabiyumva. Ntahandi wamusanga usibye hariya mu gaciro ka Gisozi, aho ngaho neza neza rwose ukyagera. Ushobora kumpamagara kuri telefone zawe hanyuma mukavugana ku biciro byo hasi cyane na Pierre Celestin Sabiyumva. Ukeneye ibikoresho by'amashanyarazi? Gana Pierre Celestin Sabiyumva. Ukeneye gukora installation ku maetage, ukeneye gukora installation ku makadastre, cyangwa se ukeneye gukorerwa installation mu nganda ndetse n'ahandi? Gana Pierre Celestin Sabiyumva. Ukeneye insinga z'amashanyarazi yaba zikurura umuriro ziwuvanya mu ntera ndende ibirometro byose wakifuza? Gana Pierre Celestin Sabiyumva. Niba ufite ibitaramo cyangwa ufite ibindi birori ushobora gukenera projecteur zagufasha, gana Pierre Celestin Sabiyumva. Ushobora kumpamagara kuri 0782 54 24 25 9. 0782 54 24 25 9. Pierre Celestin Sabiyumva. Ntahandi wamusanga usibye hariya mu gaciro ka Gisozi, aho ngaho neza neza rwose ukyagera. Ushobora kumpamagara kuri telefone zawe hanyuma mukavugana ku biciro byo hasi cyane na Pierre Celestin Sabiyumva. Yeah.